umugisha n'umuryango wawe wose ngiye kubatsembaho. Yandika seja, yandika duka, arangije akora ikosa rimwe ashyiramo n'Imana. Aravuga ngo niyo Mana yawe ngiye kubatsemba. Abatutse Imana yawe, Imana igiye kubaguhora. Ibikurwanya bifite imbaraga myinshi, ariko n'Imana ifite imbaraga. Naragiye ndakaraka, ndasimanuka, ndasisirimba. Imana igutabaye gato. Mu cyumweru kimwe ryarakoze ritiringanya n'ayandi. Cyakora wa muntu ni guseka, ni guseka. Ngo wabonye intambara urwana none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Intambara urwana none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Intambara urwana none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Haleluya, nyabatotasika. Turagushimiye Yesu, turagushimiye Data wa twese wo mu ijuru. Izina ryawe niryubahwe. Amarira urira none nibwo buhamya bwawe bw'ejo hazaza. Yesu washimwa. Uri Imana, uri Imana, uri Imana, uri Imana, uri Imana, uri Imana. Nta butari budavanaho. Urakoze ko uri Imana igize neza. Turagushimiye mu izina rya Yesu, amen. Reka twongere duhe Imana amashyi. Imana nashaka amashyi imbara y'Imana, reka tuyakome neza. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Nshimiye pasiteri mubyeyi wanje, ngashimira buri umwe turi kumwe kuri uyu munsi wo kuwa gatatu. Ni umunsi udasanzwe ku buzima bwawe, ndetse ni umunsi w'umugisha kuri wowe n'umuryango wawe. Uyu ni umunsi uzandika mu mateka yawe cy'uko waganiriye n'iki n'Imana. Twongeye cyane amen. Rero Imana ishimwe cyane. Nshimiye abakobwa, nshimiye ababyeyi, nshimiye buri umwe, nshimiye abadiyakoni kubw'uyu munsi Imana ibaremera igitangaza. Kandi umugisha w'Imana uzubane namwe mu buryo budasanzwe. Nasanze Imana iri kubwira umukobwa, iramubwira ngo ni Rusi cyangwa Rusiya, mu by'amagambo akomeye cyane. Iramubwira ngo iby'abana abantu bakoze ngiye kubitesha iki agaciro. Dufite Imana ibahora abantu bamaze kuzinga. Dufite Imana igira neza abantu bamaze kuroga, Imana ikabahora. Nongeye gusubira ngo icyakuzinduye hano uyu munsi Imana igutabare. Uyu munsi Imana igutabare aho wicaye, Imana ikugirire neza. Reka twongeye cyane haleluya. Uyu munsi Imana igutabare, uyu munsi Imana ikugirire neza. Rero nishimiye hano hantu, nishimiye ku bwa Rusi, ku bwa Nasira. Imana imuhe umugisha, Imana imugire neza. Wakoze kuza kandi uzahora uraza, kandi uyu munsi ni umunsi udasanzwe. Rero ntihagire umuntu utaha, kuko mfite amakuru ndayavuga nyuma. Mfite amakuru y'abantu bamwe bicaye hano. Imana ibahe umugisha. Nitwa Yosuwa Nigena cyangwa se Rudomodo rw'Imana. Imana ibahe umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana mu Migani, igitabo kiri mu Migani ibice 21. Turahera 30. Ijambo ry'Imana mu Migani 21:30. Turasoma n'ahandi turasanga muri Abami ba kabiri ibice 19 murongo wa 20 wonyine. Turaganira kuri amagambo. Imana ibahe umugisha. Haravuga ngo 30, nta bwenge cyangwa ubuhanga cyangwa inama byabasha kurwanya Uwiteka.
ifarashi irindishwe ku munsi w'urugamba ariko kunesha kuva ku Uwiteka. Nta bwenge cyangwa ubuhanga cyangwa inama byabasha kurwanya Uwiteka. Ifarashi irindishijwe umunsi w'urugamba ariko kunesha kuva ku Mana. Mwakire kunesha mu izina rya Yesu. N'abantu bakiye kunesha ngo bazamure haleluya. Mana urakoze. Ariko we Yesu we, ariko Mana we waraturengeye. Ariko Mana yanjye waraturengeye. Ariko Mana yanjye waraturengeye. Ariko Mana yanjye waraturengeye. Ariko Mana yanjye waraturengeye. Muvugiraga Imana, muvugiraga Imana, muvugiraga Imana. Imana itari Bayali, Imana itari Dagoni. Muvugiraga Imana, muvugiraga Imana. Imana itari Bayali, Imana itari Dagoni, Imana itari Ashera. Muvugiraga Imana. Semeni haleluya. Kadusome Abami ba kabiri ibice 19:20. Haravuga ngo hanyuma Yesaya mwene Amose atuma kuri Hezekiya ati, Uwiteka Imana ya Isirayeli iravuze ngo kuko wayisabye ko ikurengera kuri Senakeribu umwami wa Shuri, uyu munsi irabikwemereye. Hanyuma Yesaya mwene Amose atuma kuri Hezekiya ati, Uwiteka Imana ya Isirayeli iravuze ngo kuko wayisabye ko ikurengera kuri Senakeribu uyu munsi irabikwemereye. Uyu munsi wakire kurengerwa mu izina rya Yesu. Uyu munsi watseka Imana ikurengera. Uyu munsi watseka Imana ibana nawe. Iyara Imana iravuze ngo wayatse ko Imana ikurengera. Uyu munsi Imana irakurengera. Uyu munsi Imana iragutabaye. Uyu munsi Imana irakubohoye. Twonge cyane amen. Uyu munsi Imana irakurengeye. Ngaho mwakira ijambo ry'Imana. Reka dufunge ibitabo byacu tuganire kuri amagambo dusomye. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro. Yesu aganze ku buzima bwanyu. Umunsi umwe ndabyibuka nabayeho mbaho muhura n'ikigeragezo gikomeye cyane. Nahuye n'ishuri, ishuri riteye ubwoba. Mbaza Imana amakuru ndavuga ngo Yesu none byifashe gute? Iyari rabyago mwana wanje, nubwo abantu baguseka, nubwo abantu bagusebya, nzakugirira neza. Iyi Imana ivuze yishakira n'inzira. Twongeye cyane haleluya. Imana ivuga ngo nzagutabara. Imana yishakira inzira. Nongeye kujya ku kibazo ufite, Imana yishakira inzira. Indama rwana, Imana yishakira inzira. Twongeye cyane amen. Imana igiye gushaka inzira aho zitari, Imana igutabara. Haleluya. Nakutse iginyo, haleluya. Ndi mutoya. Nageze imyaka 13 nkuko iginyo. Maze uko iginyo ryari rinini garabiri gakukiye cyarimwe. Nasenga
abantu de cyamihanga kiri kubyina aleluya, nasenga bakansebya, nahanura bakansebya, ngira Imana ngo databuja, abantu bamaze iminsi bansebya, ariko uzanywera igitangaza kizatangaza abantu. Twongere cyane haleluya. Imana igukorere igitangaza, abantu bazumirwe, ibyagucanze Imana igutabare. Hari imirimo Imana ije gukora, amasengesho afashe uyu munsi Imana igutabare. Twongere cyane amen. Umunsi umwe ndasenga ndahantu mu bantu barenze 500, ndahantu mu bisate mbere 2020. ndasenga mbaza Imana amakuru. Imana irandamva mwana wanje, nubwo bagusengera imbere y'iteraniro nyuma y'icyumweru kimwe nkuremeye igitangaza nguhaye iryinyo, ngira ngo nukubeshe. Yavuga ati bana ujya utanga iryinyo umuntu afite ibihanga iryinyo rikaza. Yavuga ati icyambere mfite 26 ubu iryinyo ryaza gute? Ntabwo byashobokaga ko Imana yaguha iryinyo ufite 26. Nongeye kugira ngo ikibazo ufite Imana iragishoboye. Intambara urwana zose Imana irazishoboye. Ishuri urimo Imana irabishoboye, ubukene urimo Imana irabishoboye. Twongere cyane amena. Intambara urwana Imana irabishoboye. Imana igutabare, abantu bazi gutagera Imana yakugeze. Ihanganire ishuri urimo, Imana ije kugutabara. Ihangane amagambo garamesi, abantu bagusase, abantu bakuvuge. Iyavugane nawe, yakubwira ngo nzagutabara, yakubwira ngo nzaguhisha. Twongere cyane amena. Reka amagambo garamesi, reka abantu bakwamamaze. Uyu munsi Imana igushakiye inzira, uyu munsi Imana iragutabaye. Indambara zose urwana kiragutabarwa. Ikibazo ufite cyose Imana iragutabaye. Hano hari umubyeyi uribwa cyane, ndetse arara bitameze neza, ndetse ararwaye cyane. Ubwo burwayi bwe Imana irabushoboye. Aleluya. Twongere cyane amen. Twongere cyane amen nawe. Twongere cyane haleluya. Irabishoboye mu izina rya Yesu. Mana irabyango mwana wanje, ndavuga ati karame. Mula arabwira hejuru ku gatuti, arabyango iyo Mana usenga nizaguha iryinyo nzayipfukama, nyipfukame nyisenge. Aracyatura. Hari amagambo abantu bazatura baguhuze n'Imana. Abantu twongere cyane amena. Hari amagambo abantu bazavuga batuma Imana ikora, abantu bazakwanika batuma Imana igutabara, abantu bazagusebya Imana igusubize. Nongeye gusenya va mu ishuri mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. N'abantu batanu bumvisha Imana ngo basamure hari ibibazo bamware. Imana ijya gutabara. Amagambo baramenshi, abantu baragusebya, abantu baraguhinga, abantu barakuroga, abantu barakurwanya, abantu barakuvuga. Reka abantu bavuge niko kazi, reka abantu baseke niko kazi, reka abantu bakubare niko kazi bafite. Imana ijya gutabara, ireka abantu bakamanza bavuga yawe ngo dore
ngo karase ntacyo kazimarira ngo kazamwara. Nongeye nkubwire ngo Imana ivanye igisoro ku buzima bwawe. Amen. Namuranga papa chibwa ingwato yacitse moda nabagi ndamro zacitse arajya yomba rusenga izamaze yakwambika. Ariko haleluya, hari amagambo abantu bavuga bagatuma mwijuru baterana. Haleluya. Nongera nkubwire ko indambara Rwanda zose Imana igiye kuzirangiza. Reka abantu bavuge dufite metere nka Yesu konja cyane. Haleluya. Ariko namumetere urenza Yesu. Reka bavuge, reka barwane, iyo Imana izagutabara bagihari, abarose bagihari, abavuze bagihari, nibashe kurogesha kuba Imana irahaha. Amina. Konja cyane. Haleluya. Konja cyane. Haleluya. Zabotota sika edebo. Imana ishimwe. Arambya ngo iyo Mana usenga niguha iryinyo nzayikorera. Mureke mbabyire, ninjiye mu buvumo napfukama nsengera iryinyo. Ndavuga ati data umpaye iryinyo waba unyiciye umuzimu. Imana irambya ati mwana wanje dore nguhaye iryinyo bizatangaza abantu benshi cyane. Imana ikureme igifatika, Imana iguhe igifatika, Imana ikireme. Wowe waje gusenga ufite amahirwe akomeye cyane. Uyu munsi Imana igutabare. Imana irambya ngo mwana wanje Rudomodo, ndavuga ati karame Yesu. Yeri irambya ngo dore nguhaye iryinyo bose babireba. Imana igutabare bose babireba. Imana igutabare bose bahari. Imana igutabare bose bahicaye. Imana igutabare bose bari ku mugaragaro. Twongera cyane. Amen. Adasika edebo totarabu. Abavuze ya mbere bagiye kuvugana ya kabiri. Abavuze ngo ntacyo uzimarira bagiye kuvugana ya kabiri. Abavuze ngo nta mumaro bagiye guhindura paji, kuko Imana igutabaye amagambo agiye gushira ivuga. Abagucunga n'abakuneka bagiye kumwara. Amarira urira none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Intambara urwana none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Amarira urira none nibwo buhamya bwawe bw'ejo hazaza. Intambara urwana, amadeni ugira, intambara ugira, ikote nibwo buhamya bwawe bw'ejo hazaza. Warasenye urasenyura, uyu munsi Imana yakubakitse. Kongera cyane. Amen. Irakubakitse, Imana yakubakitse, Imana yakubakitse. Amarira urira nibwo intambara urwana amarira yose urira. Iyera data wa twese Imana iravuze ngo wari umaze iminsi nta cyerekezo, Imana iguha icyerekezo. Wari umaze iminsi nta buryo, uyu munsi Imana yakurengeye. Uyu munsi Imana yagutabaye. Aho wicaye uzamura ibiganza. Imana iravuze ngo aho bagusize, aho barogeye, aho batongereye, aho bavugiye, aho bicariye, Imana irakuvanye. Wagiye kudeposa abanzi bawe, azagudepasa, azagusingira, akira umugisha, akira kongera guseka, akagozwa amarira. Zabura. Haleluya. Intambara urwana
Imana isikuvanyeho. Konge cyane amen. Ariko Mana we, nibutsa aho wankuye numva nagushima. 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 Nukubera Imana, nukubera Imana, nukubera Imana, nukubera nukubera Imana. Biva muri uyu mwuga, biva muri uyu mwuga, biva mu gusenga, biva muri iyo wasenze neza Imana iragutabara. Ni abantu basenze uyu munsi ngo bazamara zuba mwari. Jambo ntabwange cyangwa ubuhanga cyangwa inama byabasha kurwanya Uwiteka. Ntabwange, nta buhanga, nta nama, nasi, n'abazimu, n'abarozi, n'abadayimoni babasha kurwanya iki? Uwiteka. Amen. Abantu barakoze inama, abantu barasinze, abantu baraterekereye, abantu batwaye isawu. Ariko iyo yavuze nta bwenge, nta buhanga cyangwa inama byabasha kurwanya Uwiteka. Mubyeyi ngo ibyakoze inama Imana ibitesha agaciro. Amen. Haleluya. Imana irangira ngo mwana wanje ngo haye iryinyo. Bwakeye mu gitondo ndi kubwiriza numva akantu gatangiye kunyirigita. Fata agati ndacuma ndi kubwiriza. Twongeye cyane haleluya. Fata agati ndacuma ndimo kubwiriza. Biranzonga sikuntu nafungiye telefone ndireba nsanga n'akantu k'umweru. Amen. Narayimbashije ni nk'umuntu washonje uburiye. Naragiye ndakaraka ndasimanuka ndazisirimba. Imana igutabaye biraryoha, Imana igutabaye biraryoha. Imana igutabara, Imana iguhaye umugabo, Imana iguhaye akazi, Imana ikugiriye neza, biraryoha sha ndasirimba. Narabyinnye amaguru arajya. Mu cyumweru kimwe ryarakoze ritiringanya n'ayandi. Cyakora wa muntu ndi guseka byango wayibonye. Haleluya. Haleluya. Imana inkorera igitangaza cyumbutse abantu baratangara. Kuva munsi Imana yamaye iryinyo mfite imyaka 26 hafi n'5 guco zigiye kuzura. Imana ibigitangaza abantu baratangara. Uhera umunsi mfite amenyo yuzuye nagihanga mfite mufite inyinya 2 imwe yavuye ku Mana yo hejuru. Iyasi nyanyaye. Yayanga mwana wanje dore ndagikose nongeye gusiba aho bazi bisi wicaye. Imana yakuvanye indambaro bazimisurira. Imana ikuvana amarira mazimisi n'abuzima. Imana igutabara nabwanje nabuhanga
byabasha kurwanya Imana. Ibyaguhangara Imana yavuze ngo abantu barateranye, Imana igiye guterana. Kujya cyane, haleluya. Abantu barabuze, Imana igiye guhaguruka. Abantu baravuze, Imana iraje. Abantu baragambaye, Imana iraje. Abantu baraziritse, Imana iraje. Ariko twongere cyane, amena. Njyamye mu mahoro, niyoroshe imbabazi, urukundo nirwo rumbase. Ukuboko kw'ibumoso kuranseguye, umugisha utanga mwami wanjye niwongera umubabaro. Abakuzi bafite amahirwe no mu munsi mubi bazagororerwa. Njyanye mu mahoro, niyoroshe imbabazi, urukundo rwe nirwo rundose. Ukuboko kw'ibumoso kuranseguye, ikw'iburyo kuramfashe. Mbese nabasha kuba ese wabiki? Jambo yavuze ngo nta bwenge cyangwa ubuhanga cyangwa inama byabasha kurwanya Uwiteka. Abantu bashatse ubwenge bwabo, abantu baratekenitse, uzapfa ntacyo uzabaco. Abantu bararose, abantu baravuze, abantu barateranye, ariko Imana iravuze ngo nta bwenge nta buhanga byabasha kurwanya Uwiteka. Imana iravuze ibyahangaye ubuzima bwawe, ibyateranye, Imana ibitesheje agaciro. Nta bwenge nta buhanga cyangwa inama byabasha kurwanya Uwiteka. Uwiteka yabwiye Mose, hano ngo bwira abantu bicecekere. Haleluya. Gabanya urusaku. Byashaka ko wamara iminsi urira, wamara iminsi utakamba, wamara iminsi winginga, wamara iminsi bikomeye ku buzima bwawe, wamara iminsi nta cyerekezo, wamara iminsi nta buzima ufite, wamara iminsi nta jambo, wamara iminsi ukora bikanga, wamara iminsi ucuruza bikanga, wamara iminsi usenga utinda gusubizwa, wamara iminsi usenga igihe kirekire abandi bubaka wowe usenga, wamara iminsi myinshi winginga Imana igutabare, ariko watinze mu ishuri. Ariko Imana yavuze ngo ubwenge bw'abantu Imana ibutesheje agaciro. Ubwenge bw'abantu Imana ibutesha agaciro. Hari umuntu inshuti yanjye ageze aho agira umuntu yubaka urugo, akimara kubaka urugo ariko uwo babanye irashaka umwiyicira ngo amwice muvaneho burundu. Ari umukobwa mwiza kandi wasenze Imana, agwana indambara, aje mu bapfumu, aya za Kampala hose ngo aje kurogesha uwo muntu. Ariko uwo muntu asenga Imana. Kugira ngo ibyaguhangara birahari, nibifite kashi umva ko ntabwo zibifite birahari. Ariko Imana yavuze ngo nta bwenge cyangwa ubuhanga, ubwenge bwabo bakoresheje ubufindo, Imana igiye kubihinyuza. Ubuzima bwawe bugiye kuza ari buzima, kuko Imana iragutabaye. Kuko aho umaze iminsi utindiye, Imana imuha ubuzima bwawe. Ngazamura ibiganza mu izina rya Yesu, Imana iragutabaye. Ubwenge bwabo Imana ibutesha agaciro. Ubwenge bwabo Senikerebu yarabufite, Senikerebu yarabufite, ariko Imana ishimwe. N'abantu bumvishe banago bazamura ibiganza, nabo zamura ibiganza, ariko Imana irakoze we.
ngariko Mana we waraturengeye ngariko Mana yanjye waraturengeye ngariko Mana yanjye waraturengeye dusubiza amaso inyuma twari mayibobo dusubiza amaso inyuma twashatse tuvayo dusubiza amaso inyuma nta nkweto twagiraga dusubiza amaso inyuma abaruzi bateranye dusubiza amaso inyuma bari batugambaniye dusubiza amaso inyuma byari byakomeye dusubiza amaso inyuma na jambo wagiraga ariko Mana yanjye waraturengeye ariko Mana we waraturengeye ariko Mana we waraturengeye nawe mushumba nawe urabyibutse nta jambo wagiraga n'agaciro wagiraga iriya hepfo hanyereraga nawe urabyibutse n'agato wagiraga ariko Mana we waraturengeye ariko Mana we waraturengeye ariko Mana yanjye waraturengeye ariko Mana we waraturengeye none mushumba Imana iragutabaye wagiye hanze mu Burayi Imana ikujyanyeyo none uraha uri gushima yewe mushumba ariko Mana we waraturengeye ariko Mana we nawe nansira nawe urabyibutse intambara zose warwanye mwazira minsi mu kwezi kwa 9 no muri uyu mwaka none Imana yacu iguhaye ubuzima none irakubwiye ati iragutabaye ngiragutabaye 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 yewe natsira ngiragutabaye ngiragutabaye muhaye urugo muhaye umugabo fata umugabo iragutabaye iragutabaye ariko Mana we waraturengeye ariko Mana we waraturengeye dusubiza amaso inyuma twari mayibobo dusubiza amaso inyuma na jambo twagiraga dusubiza amaso inyuma byari byakomeye dusubiza amaso inyuma zari intambara zikomeye ariko Mana we ariko Mana we ariko Mana we nawe wasubiza amaso inyuma Imana yatuvanye dusubiza amaso inyuma nta buzima hashimwe Yesu Imana yaduhaye ubuzima nta buzima twari dufite ariko Mana we Yesu we Imana yatuvanye reka tuyongere amashyi menshi Imana yakuvanye reka tuyongere amashyi menshi Imana ishimwe Imana iturengere tugire neza twasomye ijambo rivuga ngo hanyuma Yesaya mwene Amose atuma kuri Hezekiya ati Uwiteka Imana nyir'ingabo iravuze ngo kuko wayisabye ko ikurengera kuri Senikerebu uyu munsi Imana irayikwemereye Imana ishimwe Bibiliya yavuze ngo hari umuntu ngo witwa Hezekiya biravuga ngo yari umuntu ukomeye cyane yubahaga Imana ndetse agasenga yabwiraga Imana imurambere byose ndetse akubaha Imana
ndetse agasenga akabyiza Imana ukuri. Biragiye ngo Senakeribu umwami wa Shuri ngatera icyo gihe ngahiga abantu b'Imana. Hari ibyahize ubuzima bwawe, hari ibyahize ubuzima bwawe, hari ibyahagurutse ku buzima bwawe, hari ibyahangaye ubuzima bwawe, hari amajwi menshi ku buzima yateranye ngo Senakeribu ngarahaguruka ngatera Hezekiya. Uyu munsi Imana iguhe gutsinda, uyu munsi Imana igutabare, uyu munsi wakiye gutsinda, uyu munsi wakiye kurwana. Hari ibyaguhangaye, ese ntabwo bihari? Nta byaguhangaye ufite, nta byagutongeye ufite. ngo Senakeribu ngarahaguruka. Senakeribu yari afite imbaraga zikomeye cyane, ngo yagoraga urugamba rukomeye cyane, ngo ndetse ngo abami benshi ngo yagiye ngo abatsinda akabica, ngo hasigara ngo Hezekiya. Kugira ngo ikiguhiga gifite imbaraga. Twongeye cyane haleluya. Ari ibyahize ubuzima bwawe ngo Senakeribu ngarahaguruka ndapanga umupangu wo kurwanya Hezekiya. Imana yavuganye nawe, naho bapanga umupangu ntabwo bazaguhangara. Mana y'Aburahamu ngo Aburahamu ngo singa inzu yaswo n'umuryango uje mu gihugu nzakwereka. Uyu munsi hari ibintu wasize uza mu nzu y'Imana, hari ibyo wahunze uza mu nzu y'Imana, hari byinshi wasize Imana irazibana nawe. Ibyo ngibyo wasize Imana iragutabaye. Ese ntabyo wasize? Haleluya. Ese ntabyo wasize? ngo Senakeribu ngarahaguruka ngagenda Hezekiya. Abantu bashatse kupfa, abantu bashatse kuwangara, abantu bashatse gusara, ariko Imana iravuze ibyahangaye ubuzima bwawe, imigambi y'icakura, imigambi y'abarosi, Imana itesheje agaciro. Imana ikugabije Senakeribu, Imana ikugabije umwanzi wawe. Ngarahaguruka ngashaka kurwanya urugamba ngo yice Hezekiya. Imana ituma Yesaya. Uyu munsi Imana igutumyeho. Twongeye cyane haleluya. Uyu munsi Imana ikuvanye mu kibazo, uyu munsi Imana ikuvanye mu ndambara, uyu munsi wakira ijambo, uyu munsi wakira agaciro. Imana yagutabaye, Imana ikugire neza. Senakeribu Imana igiye kumukugabiza utsinde urugamba. Akira gutsinda mu izina rya Yesu, akira gutsinda ubukene. Ahuriza muri biganza. Intambara urwana none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Mani baho umugisha. Ngo Senakeribu ngarahaguruka ngo yiga umugambi wo kurwanya Hezekiya. Hari ibyashatse imigambi cyuko bagutsinda ngo bakurwanye, ngo baraterana ngo baca umugambi ukomeye cyane yuko bazarwanya ubuzima bwawe. Ndetse hari ibyamaze guterana ku buzima bwawe, hari ibyamaze kugira ngo bipange imipangu yo kugira ngo ukorwe n'isoni, ngo baca umugambi ukomeye cyane kugira ngo bakurwanye baguhige. Ngo Hezekiya ngo ajye gusenga, Imana imwereka amakuru yuko Senakeribu yafashe ingamba yo kuzamutera. Ngo yerekera ngo ivure ngarasenga ngabaza Imana amakuru, aravuga ngo databuja dore bagiye kuntera kandi bagiye kutsinda, none unkoreye iki? Indama rugwana nibwo buhamya bwawe bw'ejo hazaza. Reka abantu bagusebye, Imana irahari. Reka abantu bavuga Imana irahari. Twongeye cyane amen. Ngo Senakeribu
ndapanga igihe kirekire ngo yuko azica Ezekiya, ndagipanga umubare ngo n'Imana iraterana irwanya Ezekiya, iravuga ati mwana wanjye ngiye kukugabiza Senakeribu. Uyu munsi ikibazo cyose wari ufite Imana ikikugabiza. Intambara zose wari ufite Imana ikugabije, intambara zose wari ufite Imana ikugabije, ikibazo cyose wari ufite nongera ngo akira gutabarwa mu izina ryawe. Intambara u Rwanda nibwo buhanga bwawe bw'ejo hazaza, akira gutabarwa. Ariko n'abantu reke mbabyire, aba taruko yabuze tike itinda kukurengera, taruko ubuze ubushobozi, isaha korera ku gihe isubiza. Ngo Senakeribu yari wari utinyitse, yari afite imbaraga zose, yishe abami benshi abica barimbura. Mu byago ibiguhiga bifite imbaraga nyinshi, ariko n'Imana ifite imbaraga. Ibikurwanya bifite imbaraga nyinshi, ariko n'Imana ifite imbaraga. Ingabo zikugendaho ni nyinshi, ariko na Yesu afite imbaraga. Acha Yesu tsinda, acha Yesu kora, Yesu bohora, Yesu tabara. Wakire Yesu mu izina rya Yesu. Dufite Imana ibohora, dufite Imana itabara, dufite Imana irengera. Senakeribu hamwe hari ingabo zaguhize, hari ibyaguhanga, Imana yavuze acha gutabarwa mu izina rya Yesu. Byose Imana ibitesha agaciro. Senakeribu yari akomeye cyane ku byo abami bose yagiye abica, hasigara Ezekiya gusa. Impamvu wasigaye, Imana igufiteho umugambi. Imana utaguye nk'abandi, gusambana nk'abandi, ngo wibe nk'abandi. Imana igufiteho umugambi ukomeye cyane. Impamvu wihanganiye ibigeragezo bikomeye cyane, impamvu wihanganiye ubukene, impamvu wihanganiye amadeni n'inzara, Imana igufiteho umugambi. Impamvu wihanganiye ibigeragezo abantu bagasebya, Imana igufiteho iki? Umugambi. Impamvu iyerane sika ereboto tarabo yakurinze cyagi, Imana igufiteho umugambi. Imana ikurekura siba byararangiye kera, ariko yarishimye. Imana yakurinze ibintu bikomeye cyane, bizamura ibiganza. Yakurinze kumwara, bizamura ibiganza. Yabarinze gupfa, bizamura ibiganza. Yavanye intambara, bizamura ibiganza. Yabarinze guseba, bizamura ibiganza. Haleluya, haleluya. Imana yakurinze byinshi cyane, ikurinda kumwara, abantu bateranye, abantu baguhize. Imana ibana nawe. Urebye ibintu Imana yakurinze ni byinshi. Ezekiya nta mbaraga afite zatsinda Senakeribu keretse isengesho. Ese nawe ntacyo wizigamiye? Ntacyo wizigamiye mu rugamba ngo uzatsinde? Dufite Imana tajibesha, dufite Imana isohoza amasezerano. Byaba bikomeye, byaba birangiye, Yesu ndabizi azabisohoza. Dufite Imana tajibesha, dufite Imana isohoza amasezerano. Byaba bikomeye, byaba birangiye, Yesu ndabizi azabisohoza. Reka gupfobya imbaraga z'Imana, ni Imana ivuga kandi igasohoza. Bareke bavuge, bongere bavuge, igiye gukora kandi basohoze. Ntabwo ujya ubeshya Mana, ntabwo ujya ubeshya. Iyo sezerano irasohoza, ntabwo ujya ubeshya.
ntabwo ujya ubeshya mana narabibonye iyo sezerano irasohoza ntabwo ujya ubeshya semeni haleluya ntabwo Imana ibeshya ntabwo Imana igira ute ibeshya intambara zose watewe na Senikirebo intambara watewe n'umurozi intambara watewe n'abakwanga intambara watewe na Satani amadani yabaye menshi ndetse uburwayi bwabaye bwinshi amagambo yabaye menshi abantu barakurwanyije abantu baragusebeje ndetse zabaye intambara ariko Imana iravuze ngo Imana ikugabije Senikirebo twongeye cyane haleluya Imana ikugabije umwanzi wawe zamura haleluya bazimu wa mwari Imana yagutabara umaze iminsi nta buzima umaze iminsi nta cyerekezo umaze iminsi nta jambo umaze iminsi nta buryo ariko Imana iravuze ngo yita kuba adafite shinge na rugero uhera umunsi Imana ikwitayeho uhera umunsi Imana iragutabaye Imana ikuvanye mu ishuri haleluya we ari igihe washatse kandi Imana mwavuganye ushakisha Imana urabibura uripinga bitewe n'igihe urimo ndetse ishuri rikwicaraho ariko Imana iravuze ngo Imana ikwiciye Senikirebo Imana ikwiciye ibyaguhangaye amasengesho wasenze arokoye ubuzima bwawe arokoye ubuzima bwawe akiyagutsinda akiyagutabarwa akira ijambo akira agaciro akira umugisha akira kubaho zamura haleluya we haleluya ikintu cyakoze kuri Senikirebo ni kimwe yanditse urwandiko yandikira Hezekiya ibizarimbura abanzi bacu ni akantu gatoya wowe ceceka mu ishuri urimo ceceka mu kigeragezo urimo ceceka mu bukene bwawe ihangane wambare agatenge kamwe ihangane ugira ijumba ihangane usonze ihangane bagusebye ihangane amagambo gabe menshi ihangane bakubare ihangane bagusebye ariko yavugane nawe yakubwira ngo nzakugira neza ihangane intambara zose ihangane banyaha reka abantu basebye reka abantu bafuge reka abantu bazibare Imana iragutabara mu izina rya Yesu reka abantu basebye ngo Senikirebo ngafata urwandiko yandikira Hezekiya amutuka afata urwandiko arashishimura arandika mushuvu hano afata urwandiko hari abanditse inzandiko zo kugusebya hari abanditse inzandiko zo kugira ngo bagusebye hari abanditse inzandiko ngo ntabwo uzashaka ngo uzapfa utabyaye ngo uzapfa n'akazi ngo uzapfa nta buryo banditse byinshi ngo yandike urwandiko ngo aragwandika hava ngo yewe Hezekiya uhereye tariki ya mbere ndanditse ngiye kukwica n'umuryango wawe wose ngiye kubatsembaho yandika sebya yandika atuka arangije akora ikosa rimwe ashyiramo n'Imana aravuga ngo niyo Mana yawe ngiye kubatsemba ashyiramo n'Imana atuka Imana ya Hezekiya abatutse Imana yawe Imana igiye kubaguhora abagusebeze mbese gusenga ibiki mbese mu kudasubizwa gusenga iyihe Mana abagusebeje abavuze byinshi inzandiko banditse bigiye kubakoraho ngarandika ngatuka Imana
Ezekiya ngo Ezekiya ngarurambuye ngasanga yatutse Imana. Ezekiya ngo ararira amarira menshi akomeye cyane. Ngakimara kurira ngarahaguruka ngaja mu rusengero arapfukama. Agira uteyemwe arapfukama ngarwereka Imana. Reba ngo reba se n'ikirebo, reba urwandiko yanditse, dore nguru basi yanuka njyewe gusa, yaduka njyewe gusa, nashyiramo izina ryawe, njyewe yatsebya, njyewe yankubita, njyewe yanyitsa, nashyiramo izina ryawe. Yawe Uwiteka nawe areba, nawe asoma, yagusebeje, yagututse, yatuka njyewe nta kibazo, yakubita njyewe nta kibazo, ariko yagushizemo. Hari ibyagututse bituka n'Imana yawe, hari abagusebeje basebya n'Imana yawe, hari abagambanye bagambana n'Imana yawe, hari amagambo gabaye menshi ngo Imana irusomye ngisanga ngo harimo Senikerebu, isanga nawe yamututse. Ngo bwakeye mu gitondo abasirikare bose ba Senikerebu bahindutse imirambo, bose bapfuye. Senikerebu nawe yicwa n'abana be, filime birizinze. Imana iguhoreye utarwanye, Imana igutabaye utandagaye, Imana igutabaye utarinze wasabirizwa, Imana igutabaye amagambo atari menshi ngakira gutabarwa mu izina rya Yesu. Imana igutabaye amagambo n'amashuri wize utari wa mwana, aho watindiye yakuvanye, Imana yashwaniye, ishwaniye impapuro bakwanditseho igisebo cyose, Imana igitesheje agaciro. Ngazamura ibiganza uzamure haleluya. Imana yagutabaye, Imana yakurengeye. Yewe mama, yewe mama, ntabwo tutasika. Yewe mama, Imana yagutabaye. Yewe papa, Imana yagutabaye. Aho wasebeye iragutabaye mu izina rya Yesu. Ngazamura haleluya. Ntabwo tutasika. Imana yagutabaye. Aho wasebeye ntabwenge nta buhanga, ntabwenge nta buhanga, dore abantu bateranye. Zamura ibiganza tugiye gusenga, ariko Imana iragutabaye. Imana nyiringabo, isi yose Mana, isi yose yuzuye Haleluya, haleluya. Uyu munsi Imana ikugabije umwanzi wawe. Ku cyo cyose wari ufite kiragutabarwa, umva ko Imana ikurengeye. Tujye gusenga mushumba senga, Imana ibahe umugisha. Mwakire ijambo ry'Imana. Amen. Nanone turakubasha Uwera wa Isiraheli,
Imana nyiringabo, Haleluya. Imana nyirimitima, Imana nyirubutunzi, Imana nyirimibereho. Yo, haleluya, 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 haleluya. Turagushimye Mana, ijambo ryawe ni rizima. Turagushimye Mana, Haleluya. ku cyizere watugiriye, ukavugana natwe, ukatwoherereza umukozi wawe Rudomodo, akabasha kukuvugira yeruye, akavuga iby'imbaraga, akavuga ibikomeza imitima, akavuga ibisubiza intege mu bugingo. Haleluya! Turagushimye Mana, turagushimye ko abarwayi bakize, turagushimye ko abari mu bigeragezo baruhuwe nawe, turagushimye ko abari bahanganye batsindishirije, turagushimye ko abari mu ntambaro bagabije abanzi bawe, turagushimye ko abari benda gutsindwa batsindishirije, turagushimye ko abantu bongeye kubona ubutabazi bwawe. Icyubahiro ni icyawe urera, icyubahiro ni icyawe iminsi yose, icyubahiro ni icyawe papa, icyubahiro ni icyawe mwami. Haleluya! Ineza yawe ikomeze ituganze. Wavuga imbabazi n'imbaraga zawe bwakwira bugacya, ariko duciye bugufi gushyire hejuru kuri byose, uhereye none n'ibihe byose urakoze. Amen.